Ikibazo gikurikiyeho. Setsa. Setse? Gusetsa mu buhe buryo? Oya, ikibazo ni ukunsetsa. Ubwo nintaseka nyine kiraba cyakunaniye. Okay, birananiye. Biryogo tukarya. Bwira umukobwa mwiza wa mbere ku isi. Umukobwa wa mbere ku isi? Sha, abakobwa bahari ni benshi cyane. Nyine umukobwa mwiza ku isi ni uwuhe? Ku isi? Ah, nkurikije n'ibyo ngenda numva bavuga ngo ni Nicki Minaj. Jesus. Nicki Minaj? Yeah. Ese wowe uri mubi? Hey, y'all, come look at this. Ntabwo mbizi, gusa nigendeho sindi mubi. Ese kubera iki ataba ari wowe wa mbere ku isi mwese? Oya. You get it? If you don't get it, forget about it. Baguhitishijemo kuguha 200,000,000 no kumarana iminota 2 na Yesu, wahitamo iki? It's about to go down. Ah, namarana iminota 2 na Yesu. Nice. Reba, uba umutinyira iki? Nyine wawe ni wa muntu utabwira buri kimwe cyose, ko best wawe yabimubwira. Mwese ari njye muhungu wa mbere wa nyuma usigaye ku isi, wakemera ko dushakana? Ari wowe? Ah, nabyemera. Kubera iki? Ah, ushobora kuba ufite amafaranga. You get it? If you don't get it, forget about it.